baje Clemence twiga iminsi itanu mu cyumweru twiga amezi atandatu n'ukwezi kumwe kwa stage nyuma yo turangije tujya mu mashyirahamwe tugakorera mu materiye Kabembe nyuma yo kurangiza nzarangiza kwiga nzajya muri ateriye mu ishyirahamwe mbe rwiyemezamirimo Jewe nitwa Banditse Andre. Ni umuhungu. Impamvu nahisemo gukora uyu mwuga w'ubudozi ni uko mbona abantu bose bawukora biteza imbere bakigira. Nyuma y'ahangaha ndangiza kwiga kabona ibikoresho kuko biteguwe nzakora akazi neza nzihutira kujya mu masosiyete nizigamire bityo mbashe kwiteza imbere ngere ku ntego nihaye gukomera nk'abandi bose maze imyaka itatu nigisha hano ubudozi iyi ni ekipe ya kane turi kumwe uyu munsi irimo abantu 15 ikaba nigisha ibintu binyuranye iyo bavuyemo hano bahabwa ibikoresho by'ubudozi n'umushinga bambaye habamo mashine hakabamo metre riba hakabamo na sizo bakajya hanze bakajya kubikoresha mu buzima busanzwe bakiteza imbere kuko abagiye tubona ari urugero iyi ni ishati yegereye twadoze iri ni veste iri ni ijipo yabyo twadoze twebwe turi abatayeri bakomeye cyane